yamusore mu muhanda bari nukuyahura nta hakindi nta yandi tujye ngongo iki nukuyahura abandi tukajya mu muhanda imadoka zikatugonga cyangwa kujya kudufunga muri yahura none biragenda gute abana batungwaga nuko tuvuya tukagihamaza kuto tuvuya nga abana bacu bakiga kwera tuvuya nga none ntitugihari twabyutse mu gitondo tuzi ko tuje gukora twageze dusanga ujye gukora n'ibirimo ahubwo byabaye nk'intambara urabona ko bari kudusenyera twayebe ko byagenze batubwiye ko byatutse mu nzego zo hejuru inzego zo hejuru niba ari mu ijuru zatutse ntabwo tuzi niba ari hehe nimwe mudusobanurire kuko hejuru tuzi ko ari kwa Kagame niba ari byaturutse kugira badusenyere badusobanurire iki kintu kuko nta muntu wakwemera kwisenyera cyangwa ibyo bigende umuntu abireba ndi mu isoko ryubakiwe habahoze bakora ubucuruzi bwo mu muhanda bazi ku izina ry'abazunguzayi ubucuruzi bufatwa nk'aho butemewe nyuma y'uko bashyizwe muri iri soko ryahazwi nko kwa Kamari kuri ubu ngubu barimo kurira ayo kwarika ngo kubera yuko nyuma y'iminsi isaga 40 bari muri gahunda ya guma mu rugo mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus kuri iyi tariki enye nk'uko byari byatangajwe n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byari biteganyijwe ko ibikorwa birimo ubucuruzi ndetse n'ibindi bitandukanye bigomba gufungura bigasubira mu kazi uko byari bisanzwe ariko hubahirijwe ubwirinzi bw'icyorezo cya coronavirus bamwe mu bacururizaga ibijyanye n'imyenda inkweto ndetse n'ibindi bitandukanye muri rino soko ryo kwa Kamari nicyo baheraho barimo gutabaza ngo kuko ibyo barimo gukorerwa bibona nkaho ari ugusemberezwa abandi bakavuga ko ibyo barimo gukorerwa ngo n'ubuyobozi bubabwira ko ngo ari ibyemezo byaturutse hejuru aho bavuga ko batazi bakabaye babisobanurirwa impamvu kudusenya ntabwo twayitangarijwe ntabwo tuyizi twasenywe n'ubuyobozi bw'isuku ni nabo bari gusenya murababona ntabwo tuze amaherekezo kuko urabona ibyo twakoreragaho nimba se wari ufite inzu aho wari uyifite ugasanga bayisenye urumva atari gusembera se ni kubera ko tutabitangarijwe tutazi ibyo ari byo niyo mpamvu tutabyishimiye baradusembereje kuko twavuye mu rugo tuzi ko tuje mu kazi tugezemo baratubwira ngo turabanza ngo dusenye nyine kugira ngo twemererwe gukora ntago rero wamenya impamvu yabibateye mu by'ukuri ikibazo cya korona iyo kintu bitwaje bakishingishirizaho barangije baradusenyera kandi iyo bukeye mu gitondo baza bafata amafaranga yo gusora icyo kibazo dufite yanga gikomeye nta karega twitaho bakora ibyo bashaka bakavuga ibyo bashaka urumva tereka n'abayobozi bamwe muri bo batumvikana batumvikana ku cyemezo mukuru w'isoko Kamari yakoze ibi mwakoze mwabyakiriye mute ntabwo twabyishimiye ni nko kudusubiza mu muhanda musubiye mu muhanda ni nko kudusubiza mu muhanda kuko n'ubundi nta kintu na kimwe tuzakora ngo gishoboke ngo tugende hano ni isoko rimeze nk'aho rimeze nk'iry'abakire bavuze ko ari iry'abazunguzayi ku kigaragara ni nk'iry'abakire abantu barimo bafite amazu mo hano bahubatse amazu b'abakire bavuye hanze bafite amaduka nibo bibereyemo babona niba avuye mu muhanda uzunguza imyenda ibiri cyangwa itanu nitwe bari kwitesha umutwe batwuriza ku misoro batwisenyera batubuza amahoro kugira ngo tuvemo babandi b'abakire baba aribo baza kuko n'ubundi bari gukora ubungubu bakinga imiryango amaduka amara akora muri isoko bagiye bubaka amazu ni iki mwifuza kuri leta muvuga muti akari karadutereranye harasabwa iki leta harasabwa iki itangazamakuru turasaba ubuvugizi tubonye ubuvugizi akavuyo ko mu isoko kameze nk'agatsiko k'abantu bishyiriye hamwe cyangwa bishyiriyeho kakavaho ntabwo akarere ntituvugana nako umurenge ntitubona baza bashaka ku ruhande bagenda ntibumva ibitekerezo by'abaturage n'ibyo bumvise ntacyo babidukemuriraho urumva uwo mukire ngo aragera akagera ahantu hose ugasanga ahantu hose yarahageze nta kintu tuvuga twabaye uruvugiro n'ugize ngo aravuze nk'umuyobozi agira ngo aravuze nk'uwo dufite umuntu atuvugira ngo bita Gasabimana umuyobozi twari twaratoye banafashe umusoro mu isoko Kamari aramusohora aramwirukana dufite umushaka ngaho mu isoko kuko icyo bakoraga arakivugamo n'undi umwe bita Sharire ubu bose babahaye akato babasohoye mu isoko kuko iyo umuntu ageze ngo agiye kuvuga ikintu bahita bagira bate bahita bagusohora mu isoko bakakwirukana ubu bivuze ngo namwe muvuganye n'itangazamakuru nubwo batanga ibindi bibanza ntimwabibona ni ikibazo cyane icyo kimwe nicyo cyane kuko naha ngaha twegeranye harimo abantu bari kuza bumva ibyo abantu bari kuvuga babatera ubwoba babareba igitsure kugira ngo batugire ibyo bavuga urumva cyangwa niba babivuga batoterezwa mu isoko amakuru ntabwo yabona nk'uko uyashaka ntagire uko mba bivuze ko mbasabye ngo nimushyiraho inoze ishusho yanjye ariko ni ikibazo gikomeye n'uyu hari guhabwa ubwoba ariko ikibazo gihari nk'isoko niko kimeze umuyobozi araryama akabyuka ati mukore iki kigakorwa nta karere nta nama nta bitekerezo by'abaturage nta organisation dufite muri iri soko twabyutse mu gitondo tuzi ko tuje gukora twageze dusanga ujye gukora n'ibirimo ahubwo byabaye nk'intambara urabona ko bari kudusenyera twayebe ko byagenze batubwiye ko byatutse mu nzego zo hejuru inzego zo hejuru niba ari mu ijuru zatutse ntabwo tuzi niba ari hehe nimwe mudusobanurire kuko hejuru tuzi ko ari kwa Kagame niba ari byaturutse kugira badusenyere badusobanurire iki kintu
kuko nta muntu wakomera kwise nta muntu wakomera kwisenyera cyangwa ibyo bigende umuntu abireba kuba nta nama dukoresheje ngo batubwire ati tugomba gusenya cyangwa se tugomba gusenya none dore ibara ryaguye ndahirwa bizi ko uza hano wasaga tutaye isoko hameze neza none ndore ko bihabaye habaye umwirare ubwo rero sinza amakuru ya iko bimeze ko batubwiye ko bwatutse hejuru habwo mudusanuye tubarize hejuru ko hari abadutegeje kudusenyera bamwe baravuga ko ngo ugerageje kugaragaza iki kibazo cyangwa ugize icyo avuga ku bitagenda muri iri soko ngahita ahabwa akato bimeze bite kwirukanwa arirukanwa ku buryo atazanye no kugaruka hano wahura n'ababireba bakigaragara bikagaragara ko ari we uruho rwanya leta cyangwa urwanya abayobozi b'isoko murasaba iki kuri ibyo muri gukorera turasaba ubuvugizi kugira ngo tuturenganure kuko tumaze imyaka ine turi muri isoko none dore ukwezi kumwe tuvuye mu kato dore badusenyeye isoko ubwo mugiye kwerekeza he ntaho dufite tujya gusubira mu muhanda bari n'ukuyahura ntaho kindi ntaho kandi tujya ngo nguki ni ukwiyahura abandi tukajya mu muhanda imodoka zikatugonga cyangwa tukajya kadufunga muri yahura none biragenda gute abana batungwaga nuko tuvuye aha tukabihamaze kuko tuvuye aha ngaha abana bacu bakiga kwera tuvuye aha ngaha none ntitugihari iri soko rifite ubuyobozi ariko nta nama kandi dukorana nabo ibi bintu bari gusenya twabikoresheje ku mafaranga ntiwamenya ibyabo mbese twe tuje mu kazi dusanga bashenye mbese ntiwamenya ibyabo gusa sinzi umuyobozi w'isoko icyo yatekereje kugira ngo adukorere gutya ariko turi abantu b'abagabo nawe n'umuntu w'umugabo ntabwo yadusanze ngo tuganirize ati ibi bintu kubera impamvu iyi niyi tugiye kubasengera nyine turi kwibaza sinzi icyakozwe n'icyabaye kugira ngo bigende gutya kuko n'umunyarwanda natwe turi abanyarwanda turamwishyura ibi bintu adusenyeye gutya twabikoresheje ku mafaranga bivuze ngo ibyo mukorewe ni agahomamunwa ni hatari birenze agahomamunwa ni ihohoterwa kuko ni ukudufata nk'impinja ni umuntu w'umugabo nawe ashyira mu gaciro yaha agaciro abagabo bagenzi be sawa icyifuzo cyanyu ku itangazamakuru ni iki icyifuzo cyacu ni uko batuvuganira kuko deja ibi bintu basenye gutya ni amafaranga byakoreshejwe ni amafaranga ari guhomba mbese hasenyewe abacuruzaga ibijyanye n'ibiribwa ariko ubu ntibakozweho mu biribwa ni imyenda inkweto mu gitondo twaje tuje mu kazi dusanga mbese ni gutya na ukufata urubyiruko bagasenya mbese nta ubaza nta usubiza udahari barasenya imyenda ye ntiwamenya ngo yagiye ni hatari bivuze ngo mutejwe igihombo kandi kinini kirenze ntabwo nubwo ari ubuyobozi ntabwo twavuga ko ari ubuyobozi ntituzi aho byaturutse kuko nta n'ubuyobozi bwakora ibintu bimeze bityo bingana gutya ni hatari gusa nyine nta kundi ubwo twahombye na twebwe dukorera muri isoko ry'abazunguzayi iryo bita ejo heza maketi niyo twakoragamo ariko batubwiye ko tugomba gusenya ibisanduku tuba twacururizagaho biri hejuru tubona ni ibintu bigoye rero tugiye gushaka uburyo twaba tubikije ibyo ducuruza kugira ngo tumenye neza uko gahunda bimihari kuko abantu baracyajagaraye ntawamenya uko bimeze murimo gusenyerwa nande batubwiye ngo twisenyere cyangwa tutisenyera baraza kudusenyera ubwo rero twebwe duhisemo ko wadukuyemo ibintu byacu kugira ngo tuze kumenya uko bimeze nyuma barababwira ko impamvu yo kwisenyera nyirizina ari iyihe icyaba kiri inyuma y'ibi byo ni ikihe ntago ngewe icyo kibazo nagisubiza abayobozi nibo bakizi gusa twategetswe kwisenyera cyangwa bakaza kudusenyera mu gihe twabyanze kwisenyera murasaba iki itangazamakuru icyo dusaba itangazamakuru ni ukutuvugira kuko biragoye cyane ahantu ho gucururiza kandi ikibazo dufite isoko ryari riterwa n'umwuzure ku buryo iyo ubitse imyenda yawe hasi amazi aza akabitwara no mu minsi ishize byarabaye inshuro ebyiri hari n'abantu bahombye bava mu isoko tugiye gusembera ntago navuga ko hari akarengane wenda bishoboka kuba ari uburyo wenda babonye bwo kugira ngo dukore neza ariko nanone urebye mu rundi ruhande bibangamiye abacuruzi ubuyobozi bw'iri soko bwirinze kugira icyo budutangariza ku bijyanye n'iki kibazo tuvugana na Nyamuteri Innocent umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitega hari naho rino soko riherereye avuga ko ngari mu rwego rwo kubahiriza ibijyanye n'amabwiriza y'uko isoko rigomba kuremwa n'abantu 50%. Urumva nimba hari ikibanza kimwe kigicururizaho nk'abantu nka bane kuko bagenda bazamuka mu bugejuru sibyo ni bimwe byo kugira ngo bafashe bacururizamo hariya n'abagendamo uburyo bwo kwirinda korona kuko ikibanza ubundi ni kimwe ntabwo gicuruza abantu barenze bane cyangwa batanu
tuvugana n'ubuyobozi bw'isoko bavuze ko bagiranye baganiriye bakakutuma bakabakuri iki amatsinda ibyo cya kabiri wahawe ikibanza aragifite sekeremba bavuga ngo utarahawe ikibanza nako wahawe ikibanza cyambuwe none n'amakosa yakozwe rero sinzi icyo n'icyo bita kuvuga guhohoterwa ari ikibazo kuko n'uhagarariye ubucuruzi mu karere twari turi kumwe sinzi ntacyo batubwiye ubwo bakwegera ubuyobozi tukabafasha twumva ikibazo cyabo aba bacuruzi bavuga ko bagize igihombo gikomeye bitewe n'imyuzure y'imvura yaguye bigatwara bimwe mu bicuruzwa byabo ngo mu gihe bari bagiye gushaka make mu byari bisigaye kuri ubu bagatungurwa n'uko ubuyobozi bw'iri soko bwabasenyeye butabagishije inama Iki nicyo baheraho basaba ko ubuyobozi yavuga akarere ka Nyarugenge umujyi wa Kigali n'uyu mushoramari ngusa nkaho yabaguze witwa Kamari bakagombye kubagoboka kugira ngo babe babasha kuvutswa aya marira ngo bitabaye ibyo barafatiye mbere basubire mu muhanda cyangwa se icyo bita kwiyahura kuri bo